noneho hatangiye kuza none ikintu cy'amajyaruguru babinyuza mu mashuri, babinyuza mu bakozi bose barirukanwa abantu bimera nabi mu Rwanda. Noneho rero igihe kiragera Habyarimana noneho nawe ku itariki ya gatanu Nyakanga muri 2023 noneho akora coup d'etat ariko ashaka kwerekana ko agiye noneho nawe gukora ibyananiye Kayibanda, ariko ngira ngo ntacyahindutse, ahubwo habayeho ko ibyari iby'amajyaruguru, ibyari iby'amajyepfo biba iby'amajyaruguru. Noneho Habyarimana afata ubutegetsi, ariko noneho nawe yinjirirwa n'ibindi bihugu, nawe Ubufaransa bubizamo. Haza kubaho rero ikintu gikomeye cyane, kuko kuri guverinoma ya Habyarimana habayeho ikintu cyadindije u Rwanda cyane, kuko hajeho ibyo bita ijanisha. Ijanisha byari mu mashuri, byari no mu kazi. Ukaba rero waragombaga gutsinda, ni ukuvuga ntabwo ari ugutsinda ahubwo no kwemererwa mu ishuri, nta niko bana byitaga, bigendeye ku bwoko bwawe n'akarere. Bakaba bavuze bati ubu bwoko buraza kubona imyanya ingana gutya mu ishuri, noneho ariko n'uturere aka n'aka aka n'aka. Bigaragara rero ko ari impamvu Abatutsi batigeze biga, kandi ntabwo bari kubihisha kuko mwabaga mubifite mu ndangamuntu, mwaba mubifite muri za fiche signalétique zanyu, bijya muri minisiteri y'amashuri. Bityo rero nanone Abatutsi nanone babura akazi kuko batize, babura icyo gukora. Ariko hagati aho ntitwibagiwe ko hari abahunze cya gihe barimo basaba gutaha, barimo basaba kugaruka mu gihugu cyabo, ariko batarimo babyemererwa. Noneho icyo gihe ikintu cyabaye ni iki? Habayeho za negosiyasiyo nyinshi. Hariho nyine ikintu kizwi cyane cy'uko Habyarimana yababwiye ati mu by'ukuri ibihugu mwagiyemo ahubwo reka tuvugane nabyo turebe ukuntu byakwemera kubakira bikabaha ubwenegihugu bw'aho muri mukigumira aho ngaho. Ari naho yavuze ijambo rikomeye cyane ati u Rwanda ruruzuye nk'ikirahure cyuzuye amazi amazi wongeye mandi y'Amerika yasandara. Yasandara. Ibi rero nibyo byababaje Abanyarwanda benshi bari hanze, bavuga bati twe duheze ishyanga, ababyeyi bacu bagiye kuzagwa mu mahanga, kandi mu by'ukuri ntabwo ari byo twifuza. Of course hariho nyine abagize ibyago bakagwa mu mahanga nyine, ariko bakavuga bati se ibi bizabaho kugeza ryari? Ariko kubera intambara cyane cyane z'i Buganda mu guhindura pouvoir hagati havaho ba Titokero, hakajyaho ba Obote, hariho abavuze bati rwose twebwe tura kuko nawe ntabwo araboroheye, barataha baravuga tuti tugiye iwacu. Icyo gihe rero mu Rwanda baraje babashyira mu Kagera, inyamaswa zirabarya, zatsetse zirabarya, abantu barapfa, nta n'ahantu nyine, nta n'ibikoresho by'ibanze, nta cyo. Icyabaye rero ni iki? Nuko barongera basubirayo, basubirayo. Baravuga bati hose ni ugupfa no gupfa, ariko noneho reka aho kugira ngo umuntu aribwe n'intare, reka nzishwe n'inzara. Nguko uko basubiye i Buganda. Hanyuma rero tuzi uko rero byagiye bigenda mu Banyarwanda hirya no hino. Niko rero Abanyarwanda bicaye havuka umuryango wa RANU. RANU niyo yaje gukora, irakora, yegeranya Abanyarwanda, ariko igihe kiragera noneho umuryango RPF uravuka. Hagati aho nyine mu buryo bwo gushakisha uko abantu babaho, mu buryo bwo gushakisha uko abantu begerana, mu buryo bwo gushakisha ukuntu abantu bagira imbaraga, niko abana b'Abanyarwanda bagiye mu gisirikare. Kuko icyo gihe Kaguta Museveni nawe yari arimo arwana ashaka ko guhoza Uganda. Bakaba rero baramufashije kugira ngo nawe abashe kugera ku buyobozi bw'Ubugana. Noneho rero Abanyarwanda benshi tuzi
ndetse barimo nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hakabamo harimo General Fred Gisa Rwigema, n'abandi tuzi ko mu batangiye 26 bafashije Museveni kugera ku buyobozi, abo bari barimo. Nyuma yaho rero nguko uko haje kubaho n'igitekerezo cyo kuvuga ngo ubwo izindi mbaraga zose zakoreshejwe bikaba byaranze, ngira ngo izisigaye nuko havuga habaho iki kintu cy'urugamba rwo koza igihugu. Tariki rero ya mbere Ukwakira 1999 Kagitumba, inkotanyi ziratera. Urugamba rero ruba urugamba rutari rworoshye, ruba urugamba kuko mu gutera ngira ngo ahangaha naho twabivuga, hahise haza ibihugu bitandukanye byinshi birimo Ubufaransa, birimo Ububiligi, birimo Congo, birimo ngira ngo hari harimo na za Chad, ahubwo hajemo ibihugu byinshi cyane bitandukanye bije kurwana mu buryo bwa diplomasi, mu buryo bw'abasirikare, mu buryo bwo gutanga ibikoresho, mu buryo ndetse ahubwo ni burya nuko icyo gihe tutabirebaga cyane, ariko no mu buryo bwa media byari bikomeye. Urugamba rero rurashyuha, ariko nkuko nabivuze abantu batanze ubuzima bwabo. Ntabwo twakubagirwa nanone ko nyuma y'itariki ya mbere Kagitumba itewe, nyuma y'iminsi itatu ku itariki enye mu gihugu hose Umututsi wese yarafashwe, abantu bashyirwa ku mariste, abantu bajyanwa muri za prison. Yego, nuko niyo terime bakoresheje, ibyitso, abantu barabafunga bavuga ko baraye barasa. Mu by'ukuri yari ikinamico, bafashe imbunda bazishyira hejuru y'imisigiti, bazishyira muri za bifurikasiyo z'imihanda, bazishyira ahantu hose kugira ngo baze kuvuga ngo duhe imbunda ukabura kubihakana, kuko yamasasu yarayavuga. Wowe bakakubwira bati ya mbunda yavugiraga aha ngaha twamenye ko ari barasa, mbere y'uko unahakana ukabageze muri gereza. Uretse n'ibyo barinjiraga, hari abantu binjiraga mu ngo zabo barimo gusaka, bakaza bakaba barimo gusaka, bakinaga musigitanda, bagahita baza bati tubonye imbunda mu rugo rwawe. Iyo imbunda yavuye he yabonetse? Uri ikitso cy'inyenzi rero ubwo bahita bakujyana muri stade, cyangwa akaba yashyira za duwizi, ibiduwizi amagerenadi by'amasasu igitoboye, umuntu akagifata ati se imbunda irasa iki gihe kiri, yavuye he, iri he, ukabura uko bisobanura. Abenshi rero ndabyibuka ko babajyanye kuri jise ko nta muntu wari uzi imbunda ku isa bose. Reka da, ndabyibuka abantu ba mbere kuko babaye benshi babafungiye muri stade ya Nyamirambo, stade ya kuri regionale. Inzara bica, inzara irabi, abantu barya pasiparo, barya pasiparo, barya ibyatsi. N'ubu hari abakiriho batanga ubuhamya rwose babivuga. Undi akavuga ati nagize amahirwe, ubwo ni ubuhamwa bwose buhari, ati nagize amahirwe sinzi umuntu wanzaniye ati amabere abiri y'imineke, noneho ngo arya umuneke mugenzi we arohe inzara imwishimye, aravuga ati reka nguhe amafaranga. Icyo ibyo bishishwa ntubijugunye, ibyo bishishwa ntubijugunye, oya agure ibishishwa, agure ibyo bishishwa abimuhe, kuko we yari imineke, noneho abimuhe arye nabo. Croix Rouge rero yaje kuzana ikintu cyo kubafasha ibikoma n'iki, abantu rero bakabura ko babinywa, byari nk'ibigeragezo. Abantu baravuga ati tubonye igikoma nk'iki ngiki ntabwo tuza kwirata ngo tubuze icyo tunywesha, ngo kuko nta bikombe dufite, kuko urumva ntabyo babazaniye, abantu bavanyemo inkweto, akadaha rwose n'inkweto ze, noneho bakanywa. Nyuma rero bageze bashyira muri za prison, nyine harimo n'abapfuye, amafoto arahari, ayo ni amateka azwi. Ibyo rero byari ibinyuzemo, hanyuma urugamba rwarakomeje, ariko inkotanyi rero ubwo ntabwo tuza kubijyamo byinshi, haje kubaho amasezerano ya Arusha, amasezerano Arusha. Uko hariho icyo ushaka kubivugaho? Wabivuze cyane, ariko icyo nakongeraho
kugira wenda tutaragera ku itariki ya mbere z'ukwa 2019 kugigenge twa ubwabonetse ku Rwanda ubigenge burya bwarabonetse ariko bwari ubwo guheza abatutsi kuko muri mu bihe bitandukanye byagiye biba byagiye bigaragara ko amagambo ibikorwa imvugo za politike ari imvugo zo guheza abatutsi kuko ubwo tubara ubwigenge bwagenda bwizihizwa cya buri mwaka tuvuga wenda mu 1972 hari igitabo cyanditswe na ya guverinoma ya Kayibanda yari iriho ivuga ingingo ivuga gishimangira ko abatutsi ari abanyamahanga. Ibyo byaje kwemezwa na cyane cyane na none na Mugesera mu ijambo rikomeye yavuze avuga ko abatutsi atari abanyarwanda kandi bazasubizwa iyo baturutse yavugaga iby'icyo gitabo bivugwa ko ashobora no kuba yakigezemo uruhare mu kucyandika. Hanyuma nyuma y'imyaka 10 gusa igihe mu 1982 hashize imyaka 20 tubonye ubwigenge nta kintu cyari cyarahindutse. Icyo gihe Milton Obote yirukanye abanyarwanda babikomojeho baraza bageze mu Rwanda barabangira basubira hariya nyine baba stateless nta gihugu bari bafite basubira Uganda. Mu gihe 1992 imyaka 30 ya independent hari hakiri za mvugo ibintu bimeze kimwe nka bya bintu bya kera nyine byo guheza abatutsi mu gihugu cyabo kuko nk'igisirikare cyashyizeho amahame yacyo amahame asobanura ko abatutsi ari abanzi b'igihugu byarabaye biravugwa ibyo byabayeho ndetse uretse n'abatutsi n'abandi bose batumva ibintu kimwe nk'uko byari bimeze bitwaga abanzi b'abatutsi. Ibyo byarabaye cyane bibaho cyane so ubwo nyine kubera izo mpamvu jide urumva nk'uko abivuze hari abantu bari mu buhungiro mu bihugu bitandukanye cyane cyane Uganda, Burundi, Congo, Tanzania ndetse no mu bindi bihugu bya kure hari abanyarwanda barahunze. Abo banyarwanda urumva bari barabaye abanyarwanda badafite igihugu kandi mu by'ukuri bafite igihugu cyabo. Urumva nta burenganzira uretse n'uburenganzira nta nubwo bari bari mu gihugu cyabo rwose byarya kugira ngo wenda tubisobanure neza nagira ngo tujye ku bihe by'ingenzi mu mateka ya FPR Inkotanyi kugeza wenda uyu munsi turebe n'icyo bivuze ku buzima bw'u Rwanda n'abanyarwanda. Urumva kuva mu gihumbi kimwe 1999 urumva abanyarwanda bagerageje kuva kera bashaka kwiyoroganiza ngo barebe uburyo basabe na bagiye bandikira UN basaba kugaruka ariko bakavunira mu matwi bikayipfa gusa. Mu gihumbi kimwe 1999 havutse abanyarwanda bishyize hamwe havuka bishyira hamwe havuka RANU bisatse kuvuga Rwanda is Alliance for National Unity. Iyo RANU rero yari ishyaka niyo yaje guhindukamo FPR Inkotanyi. Iyi RANU yashingiwe mu mujyi wa Nairobi muri Kenya ku bantu abanyarwanda bari hanze bashoboye guhurira za Nairobi baricara baraganira. Hanyuma mu gihumbi kimwe 1988 nk'uko twabivuze Milton Obote wari perezida w'Uganda yakoze bya bindi yari ku butegetsi bwa Uganda maze yemeza ko abanyarwanda bari ku butaka bw'igihugu bose bahambirizwa bagasubira iwabo bihereye ku waje kera kera niwe uzagenda waje uhageze mbere. Urumva ko abanyarwanda bagiye bajya Uganda mu bice bitandukanye uhageze mbere niwe uzasubira mu Rwanda mbere ubwo sinzi ukuntu bari kuzabibara niba bari babizi nta bamenya ko burya harimo za sikipiriti nyinshi utamenya harimo benshi bari kubigwamo. Hanyuma ku itariki ya gatanu Gashyantare igihumbi kimwe 1988 twabigarutseho twagira ngo tugende dupuresiza neza amatariki n'ibihe Yoweri Kaguta Museveni yatangiye intambara nawe yo kurwanya igitugu cyari kiri muri Uganda. Mu kurwanya icyo gitugu Yoweri Museveni yifashishije bamwe mu banyarwanda yakoranye nabo cyane cyane bo ku isonga twavuga nka Fred Gisa Rwigema ndetse na bagenzi ba Fred Gisa Rwigema bari barimo nyakubahwa Perezida Kagame ubu ngubu. Urugamba rwabereye mu majyaruguru ya Uganda mu bantu barurwanye urwo rugamba hari harimo 96% bari abanyarwanda urabyumva ko
n'abanyarwanda bari impunzi bagombaga niho gutora gucuka gute nta kuri twabije nta makiriro reka mu gihugu kibara cyangwa n'andi harimo n'ubutwari ntabwo ari abantu bose bapfa kugera hutse kandi barahaguye benshi ku rugamba rwabo rwo kubona Uganda mu gihugu kibara cyangwa n'andi kugera mu gihugu kibara cyangwa n'81 ubote yashyize mu bikorwa wa mugambi yari yavuze wo kwirukana abanyarwanda kuko batangira kubirukana bava mu Uganda ni byahandi twigeze kuba kubaje bageze mu Rwanda barongera barabanga aba stateless basubirayo mu gihe kimwe hanyuma mu gihe kimwe kuva ku itariki 26 Mutarama 1986 Museveni afashijwe n'abanyarwanda yashoboye kubohora Uganda Museveni ajya ku butegetsi kuwa 25 kuza igihugu kimwe 1984 nibwo yabonye ubutegetsi hanyuma rero Museveni amaze kuboza Uganda urumva abanyarwanda bamufashije mu kubohora Uganda bari mu benshi ntabwo bibagiwe aho kuri gakondo yabo baturutse habayeho ya nama ya Lanu yari yaravutse muri cya gihe twavuze hafatirwamo imyanzuro irimo ibintu byinshi bitandukanye harimo umwanzuro ukomeye wari urimo cyane Lanu basanze itakijyanye n'ibihe byari biriho bahinduramo FPR Inkotanyi FPR bishatse kuvuga Front Patriotique Rwandaise inyandiko ziremezo harimo intego ya FPR harimo imigabo n'imigambi n'amategeko remezo ndetse n'imyitwarire yayo urumva ko ari bakoze ibintu bigomba kujyana n'igihe cyari kiriho n'ibyo bagiye gukora n'icyo bagiye guharanira muri inama ni naho hemejwe ishyirwaho ry'abakada twavuga ko abakada ni urugaga ndetse n'urugaga rw'urubyiruko n'abategarugori bashyiraho urugaga rw'urubyiruko n'abategarugori ariko harimo abakada kugira ngo bagire ubukangurambaga kwigisha abantu impamvu ibintu bigiye kuba ikigamijwe n'iki ku itariki ya mbere rero ukwakira 1989 nibwo Inkotanyi zatangije urugamba rwo kubohora u Rwanda ibyo twari twabivuzeho turabizi ni ukugira ngo dukore presizi y'abantu batwumva bamenye uko ibintu byagiye bigenda neza ariko urugamba rwaratangiye kuko abasirikare barinjira mu Rwanda ku itariki ya 2 ukwakira nyuma y'umunsi umwe gusa wari uyoboye urugamba ariwe generali majoro Fred Gisa Rwigema wari uyoboye yararashwe arapfa cya gitumba Nyagatare niho yaguye ni intwari ikomeye cyane turayibuka kuko yatangije urugamba yinjiranye n'abasirikare niwe wa mbere winjiranye n'abasirikare ariko twibukiranye ko muri icyo gihe nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame ntabwo yari ahari yari muri Amerika ari ku masomo ari mu mashuri yari agiye kwiga kuwa 20 ukwakira 1989 Paul Kagame byabaye ngombwa ko ahagarika amashuri akava muri Amerika kuko icyo gihe ibintu byari bimeze nabi cyane agaruka aba ngombwa ko agaruka aza kuyobora urugamba kuko icyo gihe bisa nk'aho FPR Inkotanyi yari yatsinzwe bamwe batangiye guhunga basuye Uganda muri icyo gihe rero Paul Kagame byagaragaye ko ari we ushobora kuba yayobora urugamba araza atangira kuyobora urugamba ariko ahita aza atangira kuyobora bundi bushya mu bindi bintu ahindura strategi cyane agataha tunayibutse ko we ubwe yivugiye ko nyuma y'uko General Major Fred Gisa Rwigema yitaba Imana ko aho yari ari atongeye kumererwa neza nubwo yavuze ati ntabwo informasiyo zangezeho atari ko yagize presentema ko hari ikintu kitari kugenda neza ku buryo rero nyine mu byemezo yafashe harimo guhita agaruka akaza rero agakora akazi urumva Egide ni icyemezo gikomeye cyane ubundi abantu tugira gukunda kuba muri comfortable wibereye muri Amerika uva mu mashuri ariko ufashe icyemezo ko uti ndahavuye muri comfort ngo nari ndimo hari abantu bababaye bagize ibibazo reka turebe ukuntu twagenda tukongera tugasubiza ibintu ku buryo afata icyo cyemezo kandi mu by'ukuri ubundi bavuga ngo bari bato ariko ntibari gito yari akiri muto yari akiri muto nawe nubwo yafata icyo cyemezo cyuza itariki ya mbere ugushyira 1989 Inkotanyi nibwo
dahise ritangira urugamba rwo kurwana bastrago nyine rwo kurwana kinyeshya gerera rwo kurwanda gerera zigamije kugira ngo nyine umugambi ni wahundi wari warafashwe na FPR kivuka yari kubohora u Rwanda no gukuraho ubutetsi mu Rwanda Imana bwicaga abanyarwanda mu byukuri itariki ya gatatu gushyingo inkotanyi zafashe umuhanda ujya i Gatuna itariki ya gatatu gushyingo muri 1990 ni igikorwa gikomeye cyari gitangiye muri icyo gihe umuhanda ujya i Gatuna Gatuna hazi yari inzira yaho ibiribwa cyane cyane ibiribwa cyane cyane no n'ibintu bakwekorwa bari bafunze umuhanda umwe mwige muri igihugu kandi ni n'igikorwa cya mbere gikomeye cyari kibaye kuva inkotanyi zatera hanyuma ku itariki ya 23 mutarama 1991 inkotanyi zafashe gereza ya Ruhengeri zifungura abafungwa bari barimo bamwe abemerewe gukora kugumana nazo bagumana nazo abandi baragenda bajya mu byo bifuza ariko hari abo imfungwa zafunguwe tuzizwi cyane hari izinde yari majoro izinde harimo n'undi witwaga Muvuna Nyambo n'abandi bagenzi babo harimo benshi ntabwo ari abo gusa ariko abo nibo bari bazwi cyane bajyanye n'inkotanyi wa 19 nzeri igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na rimwe uyu munsi habayeho icyitwa imishyikirano yari yatumijwe hari na Mobutu uko yabereye muri Zaire ahitwa Sele Badolite Mobutu yari yagiye bari bamaze kubona ko ibintu bitoroshye byari ibyo kubanga inyenzi ngo ntacyo zakora ari iki babona ko bitoroshye igituma ujya mu mishyikirano ni uko ubona ariko iyo yirumviye imishyikirano ya Mobutu byari bigiye Mobutu ari n'ukuntu ngo bivugwa ko yari azi ko bazagura FPR bakayiha nk'amafaranga n'iki ikabyihorera yibuka ko sinzi hari ifoto igikunda kugaragara nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame arimo gusuhuzanya na Mobutu namenya ari muri icyo gihe cy'iyo mishyikirano ku itariki ya 4 Kanama 1992 hatangiye imishyikirano ya Arusha noneho ni imishyikirano kwari amaze mu Rwanda urabyumva ntabwo ko twagiye inyuma ngo tubwe na bya nkundura y'amashyaka yondi uribuka ko havutse amashyaka muri za 58 Habyarimana agiyeho iby'amashyaka yari yarabikuyeho ejide twongere twibukiranye ko Habyarimana afata dutegetse ku itariki ya 5/7/1983 yaje gusenya MDR ayikuraho kuko MDR yari yaravutse muri amashyaka ayikuraho urumva MDR ubwo Habyarimana nta ishenye n'igihe ntiyibagiranye ariko uribuka ko twigeze kuvuga ko yaje kongera kuvuka nabwo irongerera na Sengwa ya irongerera na Sengwa none yagarutse igaruka neza igaruka bya bindi ayo mishyirano yarusha yabaye ku wa gatatu itajya gatatu kanama igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu ubwo ukavuga ako kantu ko Habyarimana ubwo yahise afata abanyarwanda bose abantu bose tuba mu ishyaka rimwe ishyaka rimwe dushyira mu ishyaka rya MLN ariyo mpamvu nyine byatugejeje muri 1992 havuka amashyaka menshi andi na none havuka andi mashyaka menshi itariki ya 6 Kanama 1992 ejide habaye igitero gikomeye ibyumba nacyo ubwo ni mu bitero bikomeye byerekanaga ko FPR ifite ingufu hanyuma ku itariki ya mbere Nyakanga 1992 habayeho igikorwa cyiswe ceasefire cyo guhagarika imirwano bivuye muri ya mishyirano yari yatangiye Arusha urumva nyine babonye ko kugira ngo imishyirano ikomeze abantu baganire hagombaga kubaho ceasefire intambara bigasa nk'ibicogoye buriya nayo byari byatewe n'igitero cy'iya 8 hari igitero cy'iya 8 cyabaye rwose inkotanyi zigera imbere cyane uburyo rwose hariya zashorongi amatara ya Kigali noneho barasaba bati nyabona muhagarare inkotanyi ariko zirahagarara bati noneho nimunasubire mu birindiro byaho mwari muri basubirayo ariko haje za ngombwa ibyo bita kuko icyo gihe bari bafashe ibyo bita zone demilitarize yo kuvuga ngo ubwo aho inkotanyi zagarukiye naho zaturutse nta bikorwa bya gisirikare bizabona noneho bakavuga bati iyo gome niyo yonyine izajya ijya gukontorora aho hantu kuko nta bikorwa bya gisirikare hanyuma nk'uko twari tubikurikizeho mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu
FPR nibwo yaririmbiwe ku Murindi, indirimbo ya FPR nibwo yaririmbiwe ku Murindi. Hari hahuriye amashyaka menshi urubyiruko icyo gihe, za PR, za PSD, yaririmbwe na uniti y'ingabo za RPA icyo gihe zitwaga RPA 101. Nibwo baririmbye iyo ndirimbo. Ku itariki ya gatatu Kamena igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu, habayeho isubukuka ry'imishyikirano ya Arusha. Urumva hagati muri ibyo bya Zone Tempo yasaga nkaho byaba bihagaze, barimo gushyiramo ibyo bintu byose. Muri mirongo icyenda na gatatu nibwo habaye isubukuka. Hanyuma ku itariki ya makumyabiri n'umunani Ukuboza icyenda na gatatu, habaye igikorwa gikomeye cyane bivuye ku mishyikirano ya Arusha, ko bari bemeranyije yuko abanyapolitike ba FPR bazaza i Kigali, ariko baza baherekejwe n'ingabo zagombaga kubacungira umutekano n'umujenerali w'umunyakanada witwaga Ramodari. Izo ni iza ndavuga iza FPR nyandi, baza ko zari ziyobowe na Charles Kayonga. Hanyuma bari bemeje ko bazaba muri CND. CND ni hariya hakorera inyubako, akorera inzu ya Parlement. CND nibaza kera yitwaga Conseil National de Développement, icyo bishatse kuvuga. Hanyuma baraje barahaba nyine ku itariki ya gatandatu Mata mu kwezi kwa igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Jean, turabizi ibyabaye. Indege ya Habyarimana nibwo yahanuwe, hatangiye ishyirwa mu bikorwa by'umugambi wa Jenoside wari warateguwe mbere. Ibyo twavuze byose wagiye wumva ko aho byajyanaga ari uwo ku mugambi wa Jenoside. Hanyuma ku itariki muri Mata Nyakanga igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, FPR Inkotanyi yari mu rugamba rwo guhagarika Jenoside. Yahise itangira urugamba rwo guhagarika Jenoside yakorerwaga Abatutsi, kuko Jenoside yakorewe Abatutsi ku itariki zirindwi yahise itangira, Abatutsi batangira kwicwa. Byari umugambi planifiye ugaragara ko ari cyo gihari, ko ari ukwica Abatutsi bakabamaraho bakarimbuka mu Rwanda. Ku itariki ya kane Nyakanga igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, Inkotanyi zafashe Kigali. Zifashe Kigali ni ukuvuga ko Kigali ni umurwa mukuru w'u Rwanda, ni ukuvuga ko bari babohoye igihugu. Turabizi, abantu benshi barabibonye, hari n'amafoto n'amavidewo abigaragaza binjira muri Kigali. Ariko ubwo urabizi Jide, kugira ngo bazafate Kigali habaye indwano, habaye n'ibitambo, barwanaga bakiza abantu, abana babaterura, abakecuru, inkomere babagaburira, abo basanze mu rufunzo, inzara yarabishe, babomora, bagira bate. Harimo urugamba burya rwagakwiye kuba rwaranarangiye kare, ariko wasangaga ingabo zikora byinshi, wasangaga ziraheka abantu, zirabatwara, zirabagabura, zirabavura, ziragira gute, hagati aho bikadindiza bimwe bimwe, noneho kwa avansi ukavuga uti reka tubanze turamire abo dusanze. Ubwo muri urwo rugamba nyine rwo kuva muri mirongo icyenda na kane rwo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi kugera kuri iyi tariki bafata Kigali, nabyo harimo andi mateka menshi cyane, ibindi bintu byinshi abantu baganiraho bikomeye cyane. Ikindi kiganiro hanyuma igihugu kimaze kubohorwa ku itariki ya cumi n'icyenda igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, leta hashyizweho leta y'ubumwe bw'abanyarwanda. Jide, ngira ngo nidusubire inyuma gato, twagiye tuvuga ku kintu cyerekeranye ubumwe cyane. Bwa mbere yaba umwaka w'abazungu no ku bakoloni, kugira ngo bagiye wumva ikinyuranyo kirimo aho byajyanaga. FPR yafashe igihugu iravuga iti ntabwo tugomba gushyiraho leta y'ubumwe, leta y'ubumwe bw'abanyarwanda, umunyarwanda wese ashobora kwibonamo. Ari nabo hajemo ishyirwaho rya premier minisitiri, nubwo byari mu masezerano Arusha, ariko nta cyangwa wowe uraje urarwanye uharaniye ayo mahoro uyagezeho, bashobora kwemeza ibyo bashaka. Ariko hajemo nyine bakavuga bati tutangira mu Faustini, nubwo ari mu byari mu masezerano, ni byiza cyane, ariko iyi ni leta y'ubumwe tugiye gushyiraho bw'abanyarwanda. Iyo leta rero yagiyeho ku itariki cumi n'icyenda Nyakanga igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Ku wa makumyabiri na gatanu Kamena ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu,
mbere yuko tugera hano ariko haba hajye ubuyobozi twaba leta y'umwe yiyobore guverinoma y'umwe yiyobore na twagira ngo Faustine ariko perezida w'igihugu cyo yari bise mu pastori kuva mu 1994 kugera mu mwaka w'2000 ubwo yaje kwegura hanyuma inteko ishinga amategeko itoranya kuba perezida wa repubulika ubu Paul Kagame kuba abaye perezida wa repubulika cyagateganya icyo gihe hanyuma ku itariki 25 Kamena 2023 habaye amatora y'umukuru w'igihugu ya mbere nyuma ya jenoside atsinda nyakubahwa Paul Kagame umukandida wari watanzwe n'umuryango wa FPR Inkotanyi aratowe ku mugaragaro atowe n'abaturage ahawe mandate n'abanyarwanda kugira ngo abayobore ku itariki ya 11 Kamena 2010 ubwo turihuta cyane turugira ngo tugere kuri nuza ko twongeye kugira andi matora kuko manda yari afite atorwa mu 2023 yari imyaka 7 hanyuma ku itariki ya 2 mu myaka 7 irangiye mu 2010 twageze andi matora ya perezida wa repubulika yongeye kwiyamamaza atorerwa kuba perezida wa repubulika ubwo muri iyo myaka turimo kuvuga kuva yaba ku 2000 turibuze kubigarukaho nyuma hari ibintu byinshi byagiye bikorwa bijyanye no kwibohora ari we atumye kuba perezida wa repubulika ari utewe hanyuma rero nyuma y'indi myaka 7 ku itariki 17 Kanama 2017 nibwo FPR ahangaha nibwo FPR yatashye inzu y'icyicaro cyayo gikuru giherereye Rusororo mu karere ka Gasabo nibwo hemejwe kandi ko yakuba perezida wa repubulika yabaye nyakuba perezida wa repubulika yabaye tariki ya nibwo hemejwe ko nyakuba perezida wa repubulika yongera akaba umukandida ku mwanya wa perezida ku itariki ya 3/4 Kanama 2017 itariki 22 Kamena 2017 abanyamuryango 200 baherekeje nyakuba Paul Kagame ku cyicaro cya komisiyo y'amatora gutanga kandidatire ku mwanya wa perezida wa repubulika itariki ya 4 Kanama 2017 perezida Paul Kagame yatorewe kuyobora u Rwanda mu yindi manda y'imyaka 7 aza kurahira ku itariki 18 Kamena 2017 mu by'ukuri ubu ngubu iyo manda niyo akirimo adukorera ni ukuvuga ngo turibuze kubigaruka henshi y'intene tubona mu mwanya uhagije turebe igihe amaze ku butegetsi igihe abanyarwanda bagiye bamaze ku buyobozi ari perezida w'igihugu turebe ibimaze kugerwaho uko bijyanye no kwibohora uyu munsi turimo kuganiraho uyu munsi ikintu rero umuntu yakwibaza n'ikintu umuntu yanasubira inyuma akareba umuntu wese waba udukurikiye itariki ya 4 Nyakanga 1994 FPR Inkotanyi baraje bageze mu gihugu ibintu birashobotse mu buryo bugoranye cyane guverinoma igiye Bosco iyi guverinoma yaje isanga igihugu kimeze gite ese ibintu by'ibanze iyi guverinoma yagombaga gukora byari ibihe ese abanyarwanda bo aho bari bari n'ubuyobozi bushya babonye bari babutezeho iki nibyo ashinzwe kwibohora mu rugendo kandi mu by'ukuri ugiye no gukurikira ntabwo ari urugendo rurangira mu rugendo ruhoraho gusa hari ibice bigenda birangira ariko hagakomeza ibindi guverinoma igiyeho ku itariki enye z'ukwa 7 2024 u Rwanda rwari rwarasenyutse nta kintu ntabwo wavuga ko hari ikintu cyari gisigaye mu Rwanda kuko n'abari ba guverinoma ya guverinoma y'abatabazi yari iriho bari barasahuye igihugu baragisahuye kugera no ku rupapuro rwari ruri muri ofisi muri minisiteri baratwaye ukuvuga ngo sinzi hari ikiganiro nigeze gukurikira cy'umugabo muri Congo avuga ati njyewe nabonye abantu bahunga bagaterura igihugu cyose bakakijyana bazanye banki nasiyonali yose bajyana radiyo Rwanda
bajyana imodoka byose bya gisirikare, bajyana mu modoka yose ya transport za leta zose, amabisi ya na turakom ibyo muri ministeri ya nuza ya travo publique za katerepurari za ambiransi ya za ambiransi. Ikindi nanone Kamanda ari mukura na za Arusha ba icyo kibazo barakibubajije bati kuki mwahunze mugahungana n'ibi n'umutungo n'igihugu kagitwara. Arambwira ati nitwe twabivunikiye, ntabwo twari kubisigira bataravunikiye, atahubwo tubishobora n'imihanda n'ubutaka twari kubijyana. Uranyumvira nawe Jide? Ariko nanone wareba umuhanda se bari kujyana hari hasigaye uhe hari umuhanda bari basigaye amazu bayamenaguye, elektrisite barabikata amazi barabibomora za ntuzariya za bimwe biyungurura amazi barabimenagura, nta mazi aza, nta kintu na kimwe gihari, nta miti, nta bitaro. Ikintu cyakoze umuntu yashoboraga kubona twibuka n'imbwa zari mu muhanda zirya abantu kuko habayeho byarakabije kubaho kuzi biteye ubwoba imbwa bazi. Nashinga rero icyo navuga muri cya gihe ibihe byari bikomeye cyane, ubundi u Rwanda nkuko abahanga babivuga mu gusesengura ibihugu byabayemo intambara conflict, bavuga ko u Rwanda yari kuba failed state. Failed state ni ukuvuga igihugu cyarangiye kiraho gusa gitegereje kubona udufashanyo tw'amahanga, akaba nkuko twavuga wenda n'urugero natanga na Somalia ya niko babivugaga, babo nta muntu n'umwe yabonaga ko hari ahantu u Rwanda rwahera rwiyubaka. Ariko nkuko nyakubahwa perezida wa repubulika ahora abivuga, kwibohora ntabwo ari ukubohora igihugu gufasha igihugu, kwibohora ugomba kubanza kubohoka mu mutwe, mu mitekerereze, mu bwenge. Ni ukuvuga ngo ibyo ari byose ntabwo twagombaga guheranwa n'ibyabaye, ntitugire igihugu twicare ntitugire icyo dukora, ahubwo niko twagomba kugira icyo dukora kandi tugakora cyane. Niko byagenze, urumva guverinoma yari ifite akazi gakomeye cyane, ariko kubw'amahirwe uburyo FPR yajyaga igira uburyo abanyamuryango bashyira imisanzu hamwe, iyo misanzu niyo yagiye ikoreshwamo gakeya kugira hagira aho bitangirira. Aho ni mu rwego rwa ekonomi, n'ibyo tuvuga byose byasenyutse, n'ibyo tuvuga byose byagombaga gukorwa kongera kubigarura kugira ngo abantu babashe amashuri, amavuriro, ibiki byose kugira ngo bimyongere kubaho. Ariko Bosco ari ikintu cyari gikomeye muri icyo gihe, abantu bari bishe abantu batahunze bari baraho, abiciwe bari bafite ibikomere bidasanzwe, tureke ibikomere by'umubiri, hari n'ibikomere by'imitima, hariho trust yapfuye ku Banyarwanda, kubanisha abo bantu byari ubwabyo bikomeye. Ikindi kandi hari hagiye igihugu cyose, mbese ni ukuvuga ngo abaturage bari bajyanywe bunyago, bagiye za Benako, bagiye za Kongo, bagiye abaturanye byose byose bagiye. Ikindi ni ukuvuga ngo ntushobora nanone kubaho uvuga uti twari impunzi aricyo kibazo dufite, ntushobora kuvuga ngo reka nterere hagati muri iyo nyoni ndeke n'abariya nabo bagende nabo bagende n'ituru yabo, ntabwo bibaho. Hagombaga gutekereza kubanisha Abanyarwanda, hagombaga kubanza gutekereza uburyo abakoze amakosa bahanwa, abahuye n'ingorane bakavurwa, ariko abagiye bakagaruka mu gihugu cyabo. Icyo cyari ikintu gikomeye Bosco, ngira ngo ntabwo byari byoroshye kongera kubanisha Abanyarwanda. Ariko Egide, nkuko dusubiye inyuma gatoya, FPR ivuka mu migabo n'imigambi yayo, ibyo bintu byose bari barabitekereje, bari barabitekerejeho uko bishobora kugenda, uko byagenda. Niyo mpamvu wabonye bagira gutya, bagashyiraho guverinoma bw'Abanyarwanda, bagatangira gushaka uburyo igihugu cyakongera gutangira gufangishaninga gukora, bagashaka uburyo Abanyarwanda bavuye mu gihugu bagaruka mu gihugu, aho kugira ngo nkuko aruze aho ngo baterere hagati mu ryinyo nabo babihorere bazagende uko bizagenda ntibibareba, bagashaka uburyo habaho ubutabera bubereye bose, ari abiciwe, abarokoze Jenoside yakorewe Abatutsi, ari n'ababikozemo uruhare, batangira uburyo habaho komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge kugira ngo abantu bashobore kwiyunga.
ibyo byose byagiye biba hari ibiganiro byagiye bibera muri village ubwiro byinshi birimo abantu b'abanyarwanda politike b'ingeri zose n'abanyabwenge batandukanye ibyo biganiro n'ibyo byagiye bitanga umuti bikareba uburyo bigenda bishyirwa mu bikorwa nuko burya ikintu gikomeye cyane baravuga ngo guterera agati mu ryinyo kongera ikintu ukora ibyo bibi cyane kurusha kugira icyo uheraho ugatangira ukajya ukora aho niho byagiye bitangira u Rwanda burya kandi baranavuga ngo igihe niwo muti uramye igihe kiravura kuko igihe kigenda abantu bagenda bakira ibintu bijya ku buryo nuko guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda yatangiye gukora kandi bitayobeye harimo abenshi batangiranye nayo abasigayemo n'imbaraga ubungubu bagiye bananirwa bakiviramo nabyo ntibyoroshye magingo ya rero turi hafi kugera ku myaka 30 ariko iyo umuntu arebye igihugu cy'u Rwanda ubu ni igihugu kiza kwisonga mu bintu byinshi ni igihugu kibarwa nk'igihugu gifite umutekano usesuye ni igihugu ahubwo umutekano kiwushakira abandi ni igihugu abantu bizera kuba bavuga bati reka ibi byiza twifuza gukora tujye kubikorera hariya kubera ko u Rwanda serivisi rutanga ubu ngubu ni serivisi ikomeye twagiye tubibona inama nyinshi zikomeye bagiye tubona ibintu byinshi bikomeye ubu ngubu bijya mu Rwanda ariko noneho uwareba infrastructure yaba imihanda twavuze yari yarasenyutse yaba amavuriro yaba imihanda yaba amashuri yaba imibereho y'abanyarwanda duhereye kuri za mituweli biriya bintu ntahantu ngira ngo biba henshi hanyuma tukareba noneho n'imitekerereze y'abanyarwanda yarahindutse cyane kubana kw'abanyarwanda kwarahindutse ubu nta mwana w'u Rwanda wiga atekereza avuga ngo igihugu kizamuha akazi buri muntu wese ariga kuko amashuri yabaye menshi cyane za nivesi zaba nyinshi ariko bariga akavuga ati njye ndi kwiga kugira ngo njyewe nzashake uko mbaho nzashake uko ahubwo njyewe ntange akazi hanyuma rero diplomasi irakomeye cyane igisirikare ingabo na polisi birakomeye cyane hanyuma hariho ikindi kintu twabonye u Rwanda mu ruhando mpuzamahanga abanyarwanda ubu ngubu muri za organization zikomeye abanyarwanda barimo bagiye bayobora twagiye tubona ba Dr. Kaberuka bayobora BAD twagiye tubona abashyaka kuyobora Francophonie u Rwanda ruyoboye uyoboye umuryango w'ibihugu bivugwa bicyongereza Commonwealth hariho ibintu byinshi cyane dushobora kugenda tureba tugasanga noneho abanyarwanda bagiye babyinjiramo no kuvuga ngo u Rwanda rwarushijeho kumenyekana gutera imbere guhabwa agaciro mu ruhando mpuzamahanga hanyuma ikindi kandi noneho umunyarwanda yagize ishema ryo kwitwa umunyarwanda kera byari ikibazo uvuga uti sendaza kuba ko ni umunyarwanda wasangaga umuntu yiyitirira ikindi kintu ariko magingo ya u Rwanda umunyarwanda ntari afite ishema ryo kwitwa umunyarwanda no kandi nagaragara iyo uze kuri umunyarwanda ubona umuntu wese cyubahiro kihabwa ibyo kwihesha agaciro ndumva rero icyatumye dukora iki kiganiro kugira ngo tuvuge kuri urugamba rwo kubohora igihugu kuri Liberation Day guha agaciro abatanze ubuto bwabo bagatanga ubuzima bwabo ariko kugira ngo babashe ku kurokora igihugu kurokora abanyarwanda iki kiganiro mwese nimwe tugituye Bwana rero Ngabonzima Bosco wowe twari turi kumwe muri iki kiganiro ngira ngo ngushimire kuba wegeranije ibi byegeranyo byose kugira ngo tubiganireho dutanga amadetails yose ashoboka niba rero hariho ubutumwa wagendera abatwumva wagira icyo wabwira hanyuma tugasoza ikiganiro ya ntibyashite ariko
wenda tutarasohoka ikiganiro nagira ngo unyibutse gato twibukiranye hari amahitamo atatu ya kuba perezida yigeze kutubwira urayibuka wanyibutsa harimo kwihesha agaciro yego cyane cyane gutekereza big big thinking yego na ndibaza harimo na development ayo mahitamo atatu niyo u Rwanda mu by'ukuri rwagiye rwubakiraho mu by'ukuri urumva icya mbere u Rwanda rwagomba kwiyubaka rwari rwanataye agaciro ka nk'abanyarwanda twari twarataye agaciro nta muntu wese wabonaga u Rwanda yahitaga abubonamo abicanyi bicana yahita abona jenoside yakorewe abatutsi icyo ni ikintu gikomeye cyane ku isura ku imeje y'u Rwanda hanze ariko imeje y'u Rwanda hanze imeze ite u Rwanda rwa ni igihugu kiri n'urugero ku isi yose urugero ku isi yose abantu bose bashobora kureberaho abantu bari bazi ko rutsenyutse birangira rutashobora kuzabaho abanyarwanda baba barahagurutse barafatanya bayobowe na nyakubahwa perezida wa repubulika u Rwanda barwubaka nk'uko tumaze kubisubiramo u Rwanda ni igihugu kiri mu nzego zose z'isi zikomeye kiyobora kigishwa inama u Rwanda ku byerekeranye n'umutekano igihugu kijya gufasha gutanga umutekano aho wabuze kugira ngo turabizi muri za Central Africa muri za Mozambique muri za Haiti za Darfur ntiwajya gutanga umutekano iwawe utawufite turasi yavayise muri yahura ngo urimo umutekano iwawe haka ibyo nabyo ni ibyongera ni ibintu byongera ku gaciro k'abanyarwanda yavuze ati thinking big dutekereze kure kure birambuye binini cyane ari byo ubona ari ingero nyinshi byatanga ari byo ubona nk'ibintu bintu bigenda bibaha u Rwanda rukora sanga abantu bamwe babikritika ariko ari ni wavuze ibintu by'amanama u Rwanda rwagerageje kujya mu repositioning muri kariya karere hagiye habera ama big conference amanama akomeye ku isi barubaka bakora za infrastructure bubaka amahoteli ibintu byose babikenera aho habera inama bubaka za hoteli zibacumbikira bashakisha imihanda ishobora kugendamo serivisi bigisha abantu kwakira abantu za RDB zishyiramo imbaraga cyane mu bibikiranye no gutekereza binatourisme binini cyane birambuye u Rwanda turi igihugu kiri landlocked turafungira ntabwo dukora ku nyanja ni ukuvuga ngo ibintu dukeneye dukura mu mahanga kugira bizagere mu Rwanda bijya kuhagera igiciro cyatumbagiye ariko u Rwanda rwarebye ati dukeneye gushyiraho Rwanda Air ikora atari ibyo kuzana ibintu gusa ariko ikaba n'ishema ry'igihugu Rwanda Air ubisigaye ikora imaze kugera ku rwego rwo hejuru muri Afurika buriya indege iyo ijya mu gihugu cy'Ubwongereza za Heathrow ikajya Luasi Charles de Gaulle mu Faransa ikajya za Ventem mu Bubiligi ikaba ijya mu Bushinwa ibihugu byose bya Afurika ibijyamo ikajya za Dubai za Qatar ikajya mu minsi za New York so hariho mbese ikintu gikomeye cyane cyabayeho kuri iyo level ikindi thinking big azi izi aya masezerano u Rwanda rwagiye rugirana n'amakipe akomeye y'u Burayi Arsenal, PSG, Paris Saint-Germain ajyanye no kugira ngo yamamaze ubukerarugendo bw'u Rwanda visit Rwanda ubukerarugendo ni ikintu gikomeye mu bukungu bw'igihugu cy'u Rwanda uko bimeze kose abantu bumvaga ko u Rwanda rushobora kuba rwarashyizemo amafaranga menshi ariko amafaranga rwashyizemo abantu bamaze kubikurikirana cyane amaze kwikuba inshuro zirenga icumi arugarukira niyo menshi kurenza nta naho bihuriye ikindi nanone umuntu ashobora kureba abanyarwanda nko byerekeranye muri siporo ndagira ngo ngaruke gato kuri siporo football isa nk'ikintu gisa nk'aho abanyarwanda bavuga ngo cyarananiranye muri football kuko ntabwo tugiramo success nyinshi cyane ariko iyo urebye the vision iri behind y'aya masezerano n'aya makipe ngira ngo wabonye abana batarengeje imyaka 11 na 13 b'abanyarwanda bakina mu kademi ka Paris Saint-Germain b'abanyarwanda ariko bigera mu Rwanda ko batwaye igikombe cy'isi bombi mu Bufaransa batsinze Brezil ubundi Brezil niyo kipe izwi cyane ku isi no mu kurera abana batoya mu marerero y'abana bato byerekeranye na football
n'abantu niho n'abakinnyi bakomeye benshi ku isi yose. Ariko ubu ngubu iyo wumva ngo abana bafite 11, 13 b'Abanyarwanda bagiye gukina ba Brazil barabatsinda, batangiye ibikombe bibiri, batangiye ibikombe bibiri byitwa by'isi by'abo bana. Kuko ngo hari icyizere ya vision ku myaka 10, myaka 8, 10 abo bana batangiye, aba bana bashobora no kuba bagera ku rwego rw'isi muri football. Noneho kagahinda Abanyarwanda bagize batajya kuba ariyo niyo mpamvu urimo kubona kuva hasi, kuva hasi niyo mpamvu urimo kubona hari kubakwa infrastructure zerekeranye na siporo kugira ngo abana bose b'Abanyarwanda babashe kubona aho bahera, babona aho bakinira. Ntabwo nashidikanya ko u Rwanda mu myaka 10 izaza tuzaba dufite football ikomeye kandi imeze neza. Hari ibintu byinshi, hari infrastructure, hari kubaka imihanda, ariko ikintu gikomeye cyane cyerekeranye n'ibyo ngibyo ni ukureba umunyarwanda nyirise umuturage, umuturage ameze ate, abayeho ate, umuturage w'u Rwanda afite mituweli de sante, yarwaye arivuza, yageze agisida aragenda akavurwa for free bitewe n'icyiciro n'icyiciro abarimo. Umuturage, umuturage, umwana w'umuturage afite at least 9 years basic yo kwiga for free, yibura akiga aho ngaho yose primary school bigira ubusa. Ari byerekeranye ubuhinzi mu buhinzi mu Rwanda ari nabwo cyane cyane, sinzi kuba ariko bikimeze, uretse ko bishobora ubuhinzi nicyo kintu cyari gikomeye mu mibereho y'Abanyarwanda. Ngire cyane ubuhinzi bagerageje guhinga, gukora ubuhinzi bujyanye n'ibihe bigezweho, ugahinga ibintu bigufitiye akamaro mu murima wawe. Apana byari byakorwaga byo kuvangavanga amasaka, ibijumba, imyumbati, ugasanga ahubwo yakure neza birica ari ibyo wagombaga kugira. Umuturage aravuga ati ngiye guhinga imyumbati, akayihinga ikera agakuramo umusaruro uhagije. Ngiye guhinga ibirayi kubera porogaramu za guverinoma baba barabahaye, ngiye guhinga ibirayi agahinga ibirayi agasarura akihaza mu biribwa, akihaza mu bye ubwe mu rugo rwe, akagira n'ibyo ajyana ku isoko bimwinjiriza amafaranga. Ni ukuvuga ngo ubungubu uko tukabibonye umunyarwanda, umunyarwanda abaho ku madolari arenga agera kuri 225 umunyarwanda. Average niko muri ekonomi, niko ntabwo ni umuekonomisti ariko ni kubabibona. Byavuye hehe ku igihe umunyarwanda atarafite n'amadolari agera ku 100? Hanyuma ni ukuvuga ngo iyi leta u Rwanda rugenderaho nikomeza, ni ukuvuga ngo nk'uko bigitangira habayeho vision 2020, kuko abantu bari bafite vision bireba jide, abantu bose babonaga ibyo bavurwaga muri vision 2020 barabireba bakavuga ati aba bantu ni abasazi, bavuraga ko ari inyota z'umusazi, inyota z'umusazi bidashobora gushoboka, bashaka umupira muremure cyane, bashaka umupira muremure ariko bidashoboka, byose byarakozwe, byose byarakozwe. Ubu tufite inyota muri vision, bagitangira kwerekana master plan ya Kigali, ya Kigali. Ubu dufite vision ya 2050, hari ibintu bavuga nubwo iyo babikubwiye nabwo uragiramo doubt, turashoboka ariko abyewe amushura yuko birangiye, nyuma yo kubona 2020 bizashoboka, bizashoboka. Iyo rero ni ukugira ubuyobozi bwiza, ni ukugira ukwegereza ubuyobozi abanyirabwo, bakamenya ibibakorerwa, bakamenya ibyo babategurira, bakabishyigikira. Ibi byose ni uko tubikesha nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ni ukuvuga ngo kwibohora ni urugendo rukomeza, ntirujya rurangira, ariko mu by'ukuri phase ibice bimwe na bimwe bikomeye tumaze kubigeraho. Abanyarwanda baribohoye, babayeho neza, bakunze ubuyobozi bwabo, nta munyarwanda uhezwa. Ubumwe bw'abanyarwanda buri ku kigero kitigeze kigerwaho mbere, kuko ngo bwa bumwe bw'abanyarwanda bari bafite mbere y'umwaduko w'abazungu. Ubu nibwo turimo kugaruka, nibwo burimo kugaruka, nibwo burimo kugaruka. Umunyarwanda wese uyibona ko ari umunyarwanda. Ikintu cya mbere gikomeye FPR igifata ikibohora igihugu, ikintu cya mbere cyakozwe ugukura amoko mu irangamuntu n'ibindi bipapuro byose biriho amoko, kuko biriya ari amoko ari mu irangamuntu yashobora kera niyo yarangaga abantu bakakudiviziyo mu bantu cyane, ubwo wahita umenya uvuga ngo umuntu ni iki ni iki ni iki, bidakenewe. Igarura indangagaciro z'Abanyarwanda nyinshi, indanga zirimo intore, zirimo intore izana za initiative z'inama yo kugira ngo Abanyarwanda batange
ibitekerezo byabo nk'inama y'umushyikirano ishyiraho za gacaca mu butabera gacaca n'ikintu cyari cyaraciwe kandi cyakeranye n'ikintu twe cyabayeho na mbere y'umwaduko w'abazungu baza ibyo ni ibintu byose FPR yagizana kugira ngo kwa kwibohora koko kwibohora ku kwibohana kuri atari ukwibohora kuri aho gusa mu magambo kandi ku kwibohora kw'abanyarwanda muri rusange. Icyo narangiza heje ndashaka navuga nuko navuga ko nyakubahwa perezida wa repubulika rero ni ku itariki ebyiri yagiranye igitaramo cyo kwishimira kwibohora yavuze ijambo ryiza cyane kandi abanyarwanda twakagombye twese kuzirikana. Yavuze ati ukwibohora kwanditswe mu maraso ntihazagire ugusibisha vino ibibaho. Icyiza ni uko yaganiraga n'urubyiruko cyane cyane urubyiruko nirwo ugomba kuzakomeza uwo murage twahawe na nyakubahwa perezida wa repubulika ukwibohora kugira ngo kuzakomeze kandi kugere ku ndunduro yako kubeho ni ukumenya yuko ibi byiza byose tumaze kugeraho twagezeho twagejejweho na nyakubahwa perezida wa repubulika dufite inshingano zo kubirinda kandi zo gukomeza kubaka ubumwe bw'abanyarwanda. Ikintu twari ntari navuze ni icyerekeranye na muri y'amahitamo atatu nyakubahwa perezida wa repubulika yavuze ni unity. Yavuze unity, big think and dignity. Icyo narangiza hariho utuntu nifuza kuvuga nyakubahwa perezida wa repubulika yagiye avuga mu buryo bwo guha imbaraga abanyarwanda. Hari aho yagize ati ntabwo dukwiye gutekereza uko imbago z'igihugu zingana. Ati umuntu akwiye gutekereza kuri ibishoboka ni bya bindi wavugaga utekereza byaguye. Ikindi yigeze kuvuga ati ntabwo turi insina ngufi aho buri muntu wese aba akwiye kuza gucaho urukoma. Ikindi noneho yigeze kuvuga gikomeye yaravuze ati abanyarwanda ubukene buri mu mutwe mubivanemo. Ati mureke kwirondereza ntimuri isabune ngo isabune nuyishyira hariya ikanyagirwa irashonga. Uko ujya ku kazi ntabwo ariko uri bushonge ntabwo ariko uza kugira ikikuvaho ariko nutajyayo ahubwo nibyo biza gutera ikibazo. Kora cyane nano yigeze kuvuga ati ariko ubukene buryana kurusha utangiye gukora nibwo uzabusanga. Ibyo ni ibintu iteka afite uburyo abwira abantu kugira ngo wumve akepo ugomba gushyiramo imbaraga mu kintu kugira ngo ureke gucika intege ahubwo utere imbere. Ikindi kandi nk'ibi ngibyo kuvuga ngo ntidukwiye kuba insina ngufi ni kwa kundi umuntu wibaza mu gihugu ni gito gito kirakennye gito. Reka gutekereza ibyo bintu wowe kora one day kwa kuvuga ngo urakennye kwa kuvuga ngo uri muto hari igihe uzasanga uhagararanye n'abandi cyangwa uringaniye n'abandi memsi bakubona ko igihugu ari gito ni cyari kubabone. Kuko nk'ubu ngubu u Rwanda hantu ruri biratangaje kugira ngo nyine ubu ngubu uyu munsi aba ariho ruri muri iki gihe gitoya gishize biragoye kugira ngo umuntu abyumve. Bose nongeye mushimire cyane nongeye mushimire kuba uganiriye n'abadukurikiye bakurikiye Igicaniro TV muri iki kiganiro igicaniro cy'ukuri. Maze wowe wari udukurikiye ndagira ngo ngusabe ufate amasogonda makeya usubscribinge ukore subscribe ku Igicaniro TV hanyuma ukore like hanyuma bigukundiye ukore comment ugire icyo uvuga ku kiganiro wumvishe cyangwa se uduhe inama cyangwa se unashaka kunenga nabyo urabikora. Ikindi kandi ubushobora kugiha abatabashije kukibona. Maze dukomeze rero tubifurize ibihe byiza mugire umunsi mwiza murakoze.